nongeye kubasuhuza ubwoko bw'Imana kandi bahana ikaze muri umwanya mwiza aho tuba dusangiramo ijambo ry'Imana. Tunashimira Imana iduhaye uyu mwanya udasanzwe kongera kumva ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo utambuka mu kiganiro hari ibyiringiro. Ni ikiganiro bigezweho nanjye Ineza John. Turashimira Imana iduhaye uyu mwanya, ni umugisha twongeye kugirirwa. Rekera tubanze dusenge hanyuma tube tuganira ijambo ry'Imana. Turagushimiye Data wa twese kandi Imana yo kwizerwa, Imana ishobora byose. Tugushimiye uyu mwanya mwiza wongeye kuduha kugira ngo twumve ijambo ryawe mu izina rya Yesu Kristo. Tugushimiye yuko uhora utugambireho ibyiza umunsi ku munsi, kandi tugushimiye ko ijambo tugiye kumva byiringiro bizima riri butugeze ku rundi rwego. Umwuka wera aze atuganirize kugira ngo adushoboze kumva icyo wagambire kugera natwe biciye mu ijambo ryawe. Urakoze byiringiro bizima, bisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ikaze muri kino kiganiro, reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cyo kubara. Turasoma ibice 14, turasoma duhere ku murongo wa 6, tugeze ku murongo wa 9, turaza gusimbuka dusome 23 na 24. Haravuga ngo Yosuwa mwene Nuni na Kalebu mwene Yefune bari mu mubare w'abatase icyo gihugu, bashishimura imyenda yabo, babwira iteraniro ry'Abisirayeli ryose bati, igihugu twaciyemo tugitata ni cyiza cyane, niba Uwiteka twishimira azatujyana muri icyo gihugu akiduhe, kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki. Cyakora ntimugomere Uwiteka kandi ntimutinye bene icyo gihugu, tuzabarya nk'imitsima, ntibagira ikibakingira, kandi Uwiteka ari mu ruhande rwacu, ntimubatinye. 23 haravuga ngo ni ukuri ntibazabona igihugu narahiye basekuruza ko nzakibaha, nta n'umwe wo mu basuzuguye uzakibona keretse umugaragu wanjye Kalebu, kuko yarafite undi mutima agakurikira uko muyobora muri byose. Nzamujyana muri icyo gihugu yagiyemo, urubyaro rwe ruzakigira gakondo. Imana ihimbazwe kandi ihabwe icyubahiro bwa rino jambo. Turacyakomeje kuganira ku nyigisho tumaze iminsi tuganiraho, n'inyigisho ivuga ngo guha igihe cyacu Imana bituma itugirira icyizere. Igihe cyose twegura igihe cyacu ngo gikoreshwe n'Imana, tugashyira Imana imbere mu buzima bwacu, mu mibereho yacu, Imana itugirira neza kandi idukoresha ibidasanzwe. Uwiteka tugirire neza cyane. Ni ukuvuga ngo birakwiye ko nk'abakristo, nk'abantu bamenye Imana, ubuzima bwacu n'ubuzima bwumvira Imana, reka mvuge ngo ku gatoya no ku kanini, tugakiranuka mu buryo bwose kandi tukagerageza kugendera n'Imana umunsi ku munsi. Ntabwo ibyaha bizigera biduhunga, ahubwo icyo dukora iyo dufite za mbaraga z'Imana ziri muri twebwe, tubasha gutesha agaciro ibyaha cyangwa se ibiturwanya. Uwiteka dufashe cyane. Niyo mpamvu rero dukwiye guhangana cyangwa se guhatanira ko igihe cyacu cyose kiba igihe gikoreshwa n'Imana, Imana ihimbazwe. Dusomye ijambo ry'Imana ritubwira inkuru, ni inkuru z'abatasi cyangwa se ni inkuru z'igihe Abisirayeli bari bagiye gutata igihugu cy'i Kanani. Mwibuke ko Mose yohereje abatasi bari 12, hanyuma ngo 10 baza bafite inkuru z'incamugongo cyangwa se inkuru zitarimo ihumure, hanyuma ngo 2 bo baza bavuga gukomera kw'Imana, aribo Kalebu na Yosuwa. Uwiteka dufashe cyane. Bivuga ngo aba bantu bose bagiye mu gihugu kimwe, ariko bamwe babona ko badashoboye, ariko abandi bamenya yuko bafite Imana ishobora byose, bamenya ko Imana ya Isirayeli n'Imana itagenewe ku kintu icyo ari cyo cyose, ariko abandi babona yuko aho ngaho Imana isi idashobora kuba yagira ikintu ikora. Uwiteka dufashe cyane. Kuko tujye tumera mu gihe duhe n'ibitugerageza, nuko hari ababona yuko Imana ishoboye, abandi bakabona yuko idashoboye bitewe n'ibihe barimo. Ariko nabwira ngo Imana yacu ni Imana ishobora byose, nta na kimwe kirusha imbaraga, nta na kimwe kinanira. Niyo twahura n'ibigeragezo, ntabwo biba byayiciye ngo murihumye cyangwa se ngo bice itareba, kuko n'Imana ibera hose icyarimwe, kandi n'Imana imenya byose, Imana ireba byose, ahubwo yemera ko zigeraho kubwo impamvu, kandi iyo ziba ari impamvu nziza, Imana tugire neza cyane. Hanyuma rero aba bagabo ngo bamwe baje bavuga yuko bidashoboka, baza bavuga ibyo ki bibonye nk'inzige imbere y'abanaki, babonye bo ntacyo bashobora kuba bakora. Ariko ngo Kalebu na Yosuwa baza bavuga gukomera kw'Imana, baza bavuga yuko Imana ya Isirayeli itagineshwa, kandi Imana izabagira neza ndetse izabashyikira icyo gihugu. Uwiteka dufashe cyane. Twasomye duhere ku murongo wa 6,
ahatubwiye ngo Yosuwa mwene Nuni na Kalebu mwene Yefune bari mu mubare w'abatasi icyo gihugu, bashishimura imyenda yabo, babwira uriteraniro ry'Abisirayeli ryose bati, igihugu twaciyemo tugitata ni cyiza cyane, niba Uwiteka twishimira azatujyana muri icyo gihugu akiduhe, kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki, Uwiteka tubashe cyane. Aba ngaba baje bavuga gukomera kw'Imana, baje bavuga imbaraga z'Imana, baje bavuga imirimo y'Imana, tuba turaganira kugira ngo bivuga ngo guhagiye cyacu Imana bitume tugirira icyizere. Aba bagabo bose aho baciye hari hamwe, aba bagabo ibyo babonye byari bimwe, ariko bamwe babona yuko Imana aho ngaho ishobora kubana nabo ikabarwanira ikabaneshereza, ariko abandi babona yuko aho ngaho imbaraga z'Imana zishobora kuba zagiye icyo zikora. Rero iyo urebye usanga umurage w'aba bantu bararazwe ibintu bitandukanye, Uwiteka dufashe cyane. Hanyuma ku murongo ngo munani wavuze ngo niba Uwiteka twishimira azatujyana muri iki gihugu akiduhe, kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki. Icyenda akavuga ngo icyakora ntimugomere Uwiteka kandi ntimutinye, bene iki gihugu tuzabarya nk'imitsima ntibagifite ikibakingira, kandi Uwiteka ari mu ruhande rwacu ntimubatinye. Uwiteka dufashe cyane. Bivuga ngo iyo twahaye igihe cyacu ngo gikoreshwe n'Imana, Imana ibasha kutugereza kandi ibasha kudukoresha ibidasanzwe, ndetse Imana ibasha gutuma tureba ibyo abandi batareba, ndetse idukoresha ibyo itakoresha abandi. Uwiteka dufashe cyane, kuko aba ngaba Yesu na Kalebu babonye yuko Imana iri kumwe nabo, kandi Imana ishoboye rwose kubaneshereza, Imana ishoboye kuba icyo gihugu. Uwiteka dufashe cyane. Hanyuma bituma ku murongo wa 23 bavuga ngo ni ukuri ntibazabona igihugu narahiye basekuruza ko nzakibaha, nta n'umwe wo mu basuzuguye uzakibona keretse umugaragu wanjye Kalebu, kuko yari afite umutima agakurikiza uko muyobora muri ibyo byose. Nzamujyana mu gihugu yagiyemo, urubyaro rwe ruzagihindura gakondo. Uwiteka dufashe cyane. Bivuga ngo abangaba cumi, Bibiliya itwereka ko bo barimukiye mu butayu ngo bakwiriye aho ngaho, ariko aba ngaba Kalebu na Yosuwa nibo bantu mu bantu bavuye muri Seri bageze Kanani, mu gihe abandi bageze Kanani rwari urubyaro rwavukiye mu butayu. Uwiteka dufashe cyane. Bivuga ngo rero twa gihe cyacu ngo gikoreshwe n'Imana, Imana itugororera ibidasanzwe, Imana itugirira neza, Imana ibana natwe kandi ikadukoresha ibyo gutwara. Niyo mpamvu najya kukwifuriza ngo mwene Data haranira yuko aho uri hose uba uhesha Imana icyubahiro, nta kabuza ku iherezo hari umugisha w'Imana, kandi Imana izakugira neza mu buryo budasanzwe. Uyu munsi aho ngaho urimo unyura, urimo unatunganywa, umuragezwa kimwe n'abandi, ibyo uri gucamo hari abandi bishobora babinyuramo, kandi yankubutse yuko ibyo ngibyo uri munyuramo uyu munsi harimo abandi babiciyemo baratsinda bakomeza kubaha Imana. Nawe urajya kwifuza ngo ugerageze ukomeze ubahesha Imana, kandi uhe igihe cyawe cyose kibe igihe gikoreshwa n'Imana. Wirinde kwiganyira, kuko niyo wakwiganyira ntacyo wahindura, kuko Imana yonyine niyo ijya ibasha gukinga, ntihagire ukingura, kandi yakingura ntihagire ukinga. Bivuga ngo niyo yonyine ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Icyo usabwa gusa ni ugukomeza guhesha Imana icyubahiro, ugukomeza kubaha Imana, n'ukomeza kwegera Imana, n'ukomeza gusabana n'Imana, nta kabuza ibyo bihe bifite iherezo, kandi Imana izakugira neza. Nkuko Imana yagororeye Yesu na Kalebu ikabaha kugera mu gihugu cy'i Kanani, nawe nyuma yo kunesha niko izakugororera, kandi ikagororera umugisha udasanzwe. Uwiteka dufashe cyane. Rero dusenga Imana guhera ino jambo twumvise, hanyuma undi mwanya turekere nguko Imana ishobora kutuganiriza bitewe n'icyo yagiye itegurira buri mutima buri muntu wese. Turagushimiye Data wa twese ubwa rino jambo uduhaye muri kano kanya, tukibutsa yuko abakunambyeho abagushikamijeho umutima mukunzi mwiza bose bazamahoro masa, ndakwigize kugira ngo reka muri kano kanya natwe byiringiro bizima udushoboze kuba abavuga ihumure, abavuga inkuru nziza, abavuga gukomera kwawe, abahamya ineza yawe, ndetse Mwami Yesu uduhe kuba abagukorera mu gihe cyose, ndetse n'ibyo byose twanyuraho mukunzi mwiza tubabagoheshe icyubahiro, hanyuma utugeze ku rwego mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze, mbisabye mwizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Komisi bageneze kandi bitewe muri byose, mwakoze kuri iki kiganiro. Hari ibyiringiro ni ikiganiro kigezweho nanjye ideza cyane, mwana bifuza kugira ngo Uwiteka akomeze bitewe muri byose, kandi bashoboze kuba abamuhesha icyubahiro mu bihe byanyu byose, bube abakorera Imana ndetse n'abashimana icyubahiro. Imana mwakomeze bageneze muri byose. Shalom, shalom.